kugira gute hagiye kugira gute abazimu biruka zaburi nshya nimwenegereje tureba abo bantu bitoje bamaze iminsi bari bokumbwira ngo hari ibintu bakoze tubitegereze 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 amaso yanyu ntahumbye amaso yanyu ntahumbye ngabo ngabo baje baje kubitegereza rwose ngabo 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 Amashida ya teneye, amashida ya teneye, yego
Amen. Kibazo muraza kuba mutubona neza bamwegereze mikorofone asenga imana naho wicaye uhite wicara utuze korali tujye kwihindirimba ebyiri ituzamurira amavuta twumva uko bimeze n'icyumweru cya korali Jehovah Jireh murabona kiteye urimo kubyitegereza abantu mutari mwazamo muri guhomba muri kwitegereza kandi turashaka ko byibura umurongo wanyu muzabugeza muri kubibona yego birashushye birashushye baririmbyi Mukeneye abandi baririmbyi mubahamagare basi nabibonye ko babahamagaye muzaza muzaza mwebwe muzaza mumanuke ibiganza tujye ko muzaza yego naho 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 mukoma amashyi rwose mushimire imana bazaza bazaza indirimbo ebyiri bihuse cyane twinginge perezida asenga imana duhite twumva n'indirimbo z'abaririmbyi asenga imana yacu turagushimira kuri imana ivuga bikaba turagushimira ko nta kibasha kugira umugambi wawe turagushimira ko imana isezeranya kandi igasohoza turagushimira uyu munsi uduhaye turi mu nzu yawe tungana dusha turagushimira ko wabaye mu ruhande rwacu imana turaguhamagaye rero kugira ngo wuruke ubane natwe muri aya materaniro Hallelujah! Hallelujah!
Sanae kugira ngo tugirire neza. Urakoze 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 bana. Kutwemere kwa muhande rwacu mu izina rya Yesu. Amen. Oh, yeah, now we're
Imana nongera kuyibona ubwo nazaga mu gihugu cy'abaturanyi
bakamfunga ariko imana ikandoza mu Rwanda nta kintu na kimwe banyatse imana nongera kuyibona ubwo nakoraga impanuka ikomeye najya muri koma kamaramo amasaha menshi ariko imana irongera ingaruka Thank you.
bicisha bugufi barihanga n'amafite kwizera kuko ayo masezerano agiye gusohora Yes, I'm a
ntabwo ari bari Yesu ntabwo ari Yesu Augusto ntabwo ari Yesu miguru miko uwo ni Yesu Kristo niwe wabambwarahambwa arazuka niwe uza gukiza ikigoyi cy'umugoyi aza gukiza ikigoyi cy'umugoyi aza gukiza ikigoyi cy'umugoyi uvuze ngo iki aza gukiza ikigoyi cy'umugoyi uwo ninde ntabwo ari bari Yesu ntabwo ari Yesu Augusto ntabwo ari Yesu miguru miko uwo ni Yesu Kristo niwe wabambwarahambwa arazuka niuza gukiza ikigoyi cy'umugoyi umwami Yesu niyamamare umwami Yesu niyamamare niwe wanesheje urupfu aramanuka agera ikuzima aho Satani aramunyuka nyuka amwambura imfunguzo afungurira abera barazamurwa niyamamare niyamamare umwami Yesu niyamamare umwami Yesu niyamamare niwe wanesheje urupfu aramanuka agera ikuzima aho Satani aramunyuka nyuka amwambura imfunguzo afungurira abera barazamurwa niyamamare niyamamare hari n'abafashe imyanzuro mibi cyane ku buzima bwawe ahora bohereza ibitega bagatongera amaheme basinya inzandiko nyinshi ku buzima bwawe ngo ntibazarya ntibazarya mutarapfa ariko Imana ibarusha amaboko iracyakomeje kukwimana hari n'abafashe imyanzuro mibi cyane ku buzima bwawe ahora bohereza ibitega bagatongera amaheme basinya inzandiko nyinshi ku buzima bwawe ngo ntibazarya ntibazarya mutarapfa ariko Imana ibarusha amaboko iracyakomeje kukwimana umwami Yesu niyamamare umwami Yesu niyamamare niwe wanesheje urupfu aramanuka agera ikuzima aho Satani aramunyuka nyuka amwambura imfunguzo afungurira abera barazamurwa niyamamare niyamamare umwami Yesu niyamamare